kuva jenoside aba ntabwo bigeze mu komera komera bahoraga bambwira ngo yaje ngahora nibaza impamvu atandeba ariko kubera gusenga uko nasengaga Imana yarambwiraga ngo ntabwo yapfuye ukabyiyumvamo ya hari igihe najya ngambwira musaza wanjye nkamubwira ngo tuzamubona isura ye yahoraga inze mu maso Yes, ndamusubira nkwifurize ibihe byiza kuri Kisindi TV nizere yuko umeze neza aho yatandukanye ku isi kuba dukurikiye muri mu Rwanda nizere yuko umeze neza aho bitameze neza mwihangane abari hanze mu bihugu bitandukanye namwe ndabasuhuje kandi ikaze ku Kisindi TV kuri uyu munsi nasubiye igikondo niho nagiye gukorera ikiganiro ariko mwabibonye kuri kamera turi kumwe n'abantu benshi ni ibintu byiza cyane bishimishije ntaragira ibyo mvuga byinshi birenze kubyo navuze Reka nsabe umwe muri uyu muryango turi kumwe adufashe mu isengesho kugira ngo nyagasani aze kuba hano n'ubundi arahari ariko burya turi abantu hari igihe ushobora kunyerera hari igihe ushobora gukora agakosa baze no kutubabarira kubyo agenda kose nta muntu utunganye ubaho kuri iyi si niyo mpamvu iteka duhamagara Imana kugira ngo ibe mu bintu dukora cyangwa ibe mu buzima bwacu kugira ngo twagize intege nke Imana ibidufashemo Mama Pasteur Reka dusenge Imana Mwami Imana yacu Mana nziza Mana ikiranuka turagushimye turaguhimbaje tugushimiye imbabazi zawe n'urukundo rwawe kuko ari byo bituma tudashiraho mu izina rya Yesu Kristo rikomeye uyu mwanya nyakubaho Imana turi aha hantu turavuze ngo uri Imana yo kwizerwa mu izina rya Yesu uyu mwanya turi muri iki kiganiro tugushimiye kuri Imana izi byacu mbere yuko abantu babimenya mu izina rya Yesu Kristo turagushimye ko warinze kwine n'umuryango we turagushimye mwami Imana yacu ku uyu munsi wari umuteguro wawe uyu mwanya rero tugiye muri iki kiganiro turakwinginze ngo manu kubane natwe mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zawe zitubeho ubwiza bwawe butubeho umugisha wawe ube ku mazina yacu Nyakubaho Imana ntitwabona uburyo tugushima icyo tuzi no kuri Imana yacu bwite tugushimiye neza n'urukundo rwawe kuko byo bituma tudashiraho tugushimiye kare wewe wateguye umuteguro mu izina rya Yesu Kristo jambo rya rirabanga kuko ari nta jambo mwami Imana avuga ngo rihere niyo mpamvu witeka Imana waturinze urinda kwine umurindira mu nzira ndende yanyuzemo uyu munsi ushima kugira ngo mwami Imana tube turi kumwe turi umuryango gutya turagushimye gitare cy'amahanga turagushimye kubwo abagaragu bawe wakoresheje bakinjira muri uyu muryango rero tugwaye karibu n'ikaze dutangiye gahunda utangirane natwe tugushimiye ibyatubayeho tukuragije ibiri imbere kandi tugushimiye ibyo wakoze n'ibyo wakoze n'ibyo uzakora twakubwira byinshi ariko byose urabizi tugusabye nk'abantu utange nk'Imana kandi byaduheshe umugisha n'ubugingo biduhane n'abera bose byose tubyamaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen arakoze cyane Gahongayire isengesho bagahongayire nzi bose babaze gusenga gahongayire ari naze gusenga n'iyo gahongayire nawe umuvandimwe wacu nabaze gusenga yego mu byukuri twagiye aho Queen acumbitse igikondo Queen muramwibuka abantu benshi nabonye mumufite ku mutima nyuma yuko twamwakiriye ku Isimbi TV tukamuganiriza tukabereka inkuru ye tukabereka amateka ye tukabereka ibyo yanyuzemo mu byukuri ntagari ibintu bakushiriza umunyarwanda cyangwa umuntu ari we wese inzira yanyuzemo iragoye nk'uko anabivuze mu isengesho ariko nyagasani yayimurindiyemo byari bigoye nawe yashobora gupfira i Burundi yashoboraga kuba yaragiye mu bintu bibi yashoboraga kuba ubungubu ari mu buzima bubi yashobora kuba ari umuntu sinzi uko nabivuga abantu muza amateka twamizemo murabizi ariko nyagasani yaramurinze ni nayo mpamvu mu isengesho nyirango dushimiye Imana hanyuma Queen rero yabonye umuryango Queen yabonye umuryango abangaba mwabonye kuri iyi kamera n'abandi batagaragara bari iwabo mu miryango mbivuze ngo ntabwo twahurira ahantu hamwe ngo bishoboka muri iki gihe hari abari mu mirimo ahatandukanye hari abadafite imbaraga zo kuza hano i Kigali ni ubwa mbere bari musuye ahantu atuye ariko
baramamagaye bati nk'umuntu wafashije kubona umuryango ngiye mba numva atari ngiye wabikoze nayo nabibabwiye mbere ntabwo ari ngiye wabikoze nicyo gihe cy'Imana Imana ikora mu buryo ihisemo kandi agakora mu gihe ishakiye hari gihe twebwe tugisaba mbere tukumva byabavuba ariko ntibikunde nzi neza ko abandi bantu bagishakisha imiryango ariko muhumure igihe kiragira ukabona umuryango uyu munsi ni kwinwa wabonye ariko namwe muzawubona uyu munsi ni uyu mama wabonye umwana we kubera ariko uyu ni nyina wa Queen ariko nawe ni ushaka umwana wawe uzamubona kubera ko na Queen yabonye abavandimwe ni inkuru ishimishije ni inkuru idasanzwe reka sinze kurondogora mbanze nsabe musinga a presente aba bantu cyangwa se ngira ngo buri muntu yaza kwivuga niwe mu chef hano muri twebwe ni nawe uyoboye delegation yavuye mu majyepfo kugira ngo tumenye uburyo turi buganire ndashaka kiza kuba ikiganiro gifunguye ni nawe wabonanye bwa nyuma na mama wa Queen agi Burundi bamuheruka ubwo bari bazi yuko we n'umwana we bapfuye abandi bagatekereza ko ashobora kuba akiriho urumva iyo umuntu atashyinguye we iteka we mvuge kizagera kamubona aje mu rugo kuri Queen yaje iyo gihe nitwaga Queen ariko muraza kumenya ko yitwaga dukore presentation yikoze cyangwa buri muntu yivuga ku giti okay tekanye kore kugira ngo mvuge na buri wese cyapfana na Queen makoze sabe turagushimiye cyane kuri uyu mwanya mwiza wo gushima Imana kubwa Queen ubwoga wacu njyewe nitwa Veniste nshimiye Imana ariko kubivuze abantu benshi bazi musinga ndi onkere wa Queen mvukana na mama we wow hanyuma Queen we si muvuga kuko ariko iyo nuko bikomeye Queen karara wahoye onkere ko ibaze kutagiraga onkere Ndoko ndamwishimiye cyane. Cyane. Ni ibintu nyine ngira ngo batekereza ko bitazashoboka ariko nguyu anko. Ntabwo nabitekerezaga numva ari nka ba mama wacu wenda kuko nibo yakundaga kuvuga. Nta ufite tonto. Eh. Mugabo mwiza cyane. Ubu nanjye ntacyo wasumbwira. Yitwa Gahongayire Jeanne. Ni mushiki wanjye ariko ubwo ni tante wa Queen. Yeah. Ni mushiki wawe ni mushiki wanje yego ndagaruka kuri Queen cyane kuko ariwe waduhurije hanyuma yitwa Janet Wiringiye Imana kuri ibiganza mu maso abantu bakureba oh yarize this yitwa Janet Wiringiye Imana Janet Wiringiye Imana nawe ni mushiki wanje kuko mama we na mama baravukana yego ubwo ni tante wa Queen sinzi niba byumvikana neza Mama barabyo. Ubwo mama wa Janet ni nyirakuru wa Queen. Yawe. Yego. Ko ni tante we nawe. Ubwo rero kwa munyu ni nyirasenge wa Queen. Ni nyina wa. Ni nyina wa. Ni nyina wa. Hanyuma yitwa Carter. Nawe ni mukuru wa mama wa Queen. Ubwo nawe munda. Munda baranakurikira. Queen. Ari byo ka gafoto wa mugabo. Munge muri ka gafoto. Barasa. N'urubavu ndabona ari rumwe kiyegiye ku mwe. Na penke yongere. Ni nisa. Na penke. Hanyuma yitwa Karitonda Carmel. Carmel. Yivuga wa mujama wa kumbi. Sorera, ntabwo ushaka ko nibura natwe tubona umugeni. Eh. Yitwa Karitonda Carmel vukana na Queen. Yego. Niba undi babana bi Burundi nka Queen yayo yabwiye. Yitwa biro kuri Janvier. Nawe ubwo ni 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 musaza wa Queen bari mfura ya Carter. Oh. Donc janvier umwana wa Carter. Yego. Ubakaba musaza wa Queen. So muri make nibo bantu turi kumwe hano. Abantu ntibashoboye kuza kubera impamvu zitandukanye ariko dushimiye Imana cyane mu muryango dufite ko utari munini ariko utari na muto ko twabonye Queen nyuma y'imyaka myinshi. Nubwa mbere muhuye nawe nyuma y'imyaka ingahe ngubwo. Ushingiye igihe ureka kubonera namwitaga Kami. Kami. Namwitaga Kami. Ni Kami ntabwo ari Queen. Yego. Hari ngiye ku giti cyanjye muri aba ngaba bashobora kuba nta bigeze. Ni 97. Ni 97. 97. Kuko niho mama we yaje kare ne ntaraza. Ariko ni 96. Kuko nari ntarabyara Janvier kandi wambwiye bwa mbere ko mama wa Queen ariho ya nari nkiri umugeni ari bwo ngishaka 96 eh
niho hero nyuma yabwo mama we yaraje ndavuga cyane uyo niho ndumva wowe wabagahehe mama abagahantu bicumbi eh muri Kigali ngare icyo gihe agende amujyana amujyana eh ahubwo agaruka nibibire kabiri sibwo tumaheruka buri tumaheruka abwa nyuma heruka ariko bwa nyuma tumaheruka ariko nibaza ko abantu bose ntabigeze abona kwini ntabwo gena ngo mu Rwanda gi Burundi nuko bangwe nubwa mbere umubonye kuva yavuye oya muheruka nyina kiri umwana muto tutarahunga mbere ya genocide mbere ya genocide ngiye nawe gena mubonye cyo gema amaza kumutwara nari muto nanjye ariko ndabyuka karakana gatoya nibaza nk'imyaka 3 cyangwa se yari muto kuje ntibuka neza uko yanganaga yego abandi bose nibaza bamuheruka avuka ari uruhinji cyo ariko nyuma gatoya ni ngiye namubonye nase kwini nyuma yo kuhe nabavandimwe witwaga nde cyera nitwaga kamika muntu miseke ivete kamika muntu miseke ivete yego ubusigaranye aya mazina kamika muntu kwini andi seje yabura nguha uburyo wasemwe rero ntanje simbizi icyo nzi neza nuko nk'iryo miseke naribwiwe n'aba ba mama wacu ntabwo narindizi ryari izina rya data so aracyahari bimeze gute bwa makuru ye yewe turaza kubiganiraho nyuma aka kanya ntagisubizo ntagisubizo afite yego ndumva turuze kubiganiraho nabyo akabwira message umuntu yamugenera nimba hari nkuko twabivuze umuntu utashyinguye ntawamushyinguye biragoye guhamya ko adahari eh donc on a information ura mugira nabo nta makuru bamufite ntayo eh aha nabibonye mwababonye uhere kuri janvier wagirangaza mu pasteli ari cyonda akurikiye umusaza wa kwini turakoresha kwini kubera ko ryo zina n'ubundi riri kundanga muntu ni byarangiye amazina hindutse kubera ibibazo yanyuzemo ni ryo zina turi bukoreshe irango namwe muzi uko yitwa kwini mwababonye abavandimwe be janvier carmel ubu ni nka mama we nyina wabo hakaza ni nyina wabo mukobwa mwiza nawe nyina wabo Gahongayire hakaza kwini hakaza na Musinga niwo muryango turi kumwe hano niba tujye kuganira nabo tubanze twumve uko bamutekerezaga kugira ngo nabandi bantu bagishakisha imiryango hari ukuntu nano y'umuntu abanye abantu babonye umuryango nawe yumva yiremye imikizera kumva yuko bizashoboka ntacika intege kandi ko kuburya icitse intege nk'icika intege n'uduhamagare ntabwo ari kubona umuryango ariko ugira imbaraga ugasunika uka gerageza gushakisha njye bona nyagasana bikoroka bona umuryango urabonetse Imana ishimwe hanyuma se ubona bwa nyuma mama wa kwini wojya hari ryari byagenze gute kuki mutakurikiranya makuru ye kongwa mwari muzi neza ko yagiye Burundi kugeza ubwo navuga ngo connection yikupya hagati yanyu okay mama wa kwini yarazaga kenshi yaradusuraga mbere yuko mvuga icyo giye bwa nyuma mama Queen muri genocide twarahunze tujye Burundi wende tugiye ko ngahungiye muri Congo ntabwo bajyanye na papa wanjye Queen cyangwa se Kami we ntabwo yagiye Burundi we yari ari kwa sekuru na papa we nyine bo rero ntabwo twahunganye we Queen ariko abandi nkuko wabivuze abantu bari bose turi mu muryango wa Queen ariko kuri side ya mama we kuri side yo kwa nyina yego eh rero twahungiye Burundi twebwe genocide ya twahungiye Burundi ahubwo mu rugo niye ntago twanahababaje ni wabo wa kwinini muri nyaruguru urya umuntu avuka ni hiwabo na muri nyaruguru ntago ari Kigali ntago ari Gikondo kwinini aho uvuka ntago ari Gikondo nyaruguru eh muri nyaruguru hagana hehe umurenge wa Mata umurenge wa Mata hehe neza urya umuntu aje kubasura yana hagera hafi y'uruganda rw'icyahe Yitwa he? Imata. Imata. Eh ariko no murenge waho niko witwa. Eh. Imata hano bavuga se twaramba ni he? Ramba ni wabo wa nyina. Ariho tuvuka. Eh okay. Ngo nakagari. Akagari nakaramba. Eh. Eh umurenge niwe wa Mata. Ya mukuji Burundi rero mama we ntago yagarutse. Twe twarahungutse wagume Burundi. Aba Burundi ashaje kurera yubukwe then nyuma twe turatahuka basigarayo hanyuma rero nyuma nyine naho nakugira ngo yadusuraga
ugakora ubukwe ntabwo yabukoranye na papa wa Queen icyo gihe. Papa wa Queen urumva intambara ibaye genocide ni iki? Ndi yewe na Queen haraba bivuga muri ya ntuza ye. Yarazi ko na Queen yapfuye. Umuntu utabonye kiragiye umva ko yapfuye. Ubu rero yabaye igunyi Burundi aradusura icyo gihe bwa mbere aza nibwo yatwaye Queen. Bwa mbere aza gese nibwo kumwaka neza ariko nibaza ko ashobora kuba ari mu bihumbi muri 97 nuko yabaga cyangwa na 93 agatemye 93 98 nibwo yatwaye Queen icyo gihe nabwo uheruka Queen yego hanyuma mama ni ryari umuheruka uyu muheruka roruhinja nyine baduhunga yarakira umwana mutoya hanyuma rero aragenda turatatana n'uwo mama waza gutwara uyu ntabwo twe tuzi ko ariho nawe twari tuzi ko icyo gihe nabwo yapfuye nuwo naraje njye sinamubonye uyu niwe wamubonye amubonye rero nibwo yajyanye n'uyu mwana asanze nyine uyu mwana akiriho twe rero twa nundi barambwa ati uziko kanaka ariho ariko urumva nabaga za Kigali ngari ntitwashoboye kubonana ariko nibwo bamwengwa ariho cyakoze nongeye kumubona nanone aribwo yaje kusezera aribwo icyo gihe cyane gatandatu tuyaje kugusezera 2002 96 gye sinamubonye nanumvise ko yaje gutyo nyine uko ntabwo nabaga muri ako gace yaraje abona Queen aramutwara baragenda Burundi nibwo twabonanye bwa mbere umva genocide kirangira hanyuma rero nyuma yawe yagiye agaruka cyangwa agarutse nka kabiri mu hagati yaragarutse ndabyuka rwo giye agarutse namubonye iryo rimwe nibwo nange nahise nyine harubwo yazaga bite no urundi muntu wese yari mu gace gatandukanye n'undi bitewe n'ubuzima bwari bw'icyo gihe ariko bwa nyuma aho cyo warumbarije muheruka muri 2002 muheruka na hehe waruri hehe wari ha waragana nari ndahantu ubu nibaza ari muri Gisagara mu gasantre bitanyaruteje niho nabaga twabanaga naho yaratuye yaje nabwo avuye muri Nyaruguru gusura kandi ubwo duheruka ari nabwo baherukana mu gutara kwa ho Nyaruteje ari hafi y'Burundi yaciyeyo aza baririza nabwo ntiyarazi precisement aho nabaga yaraza kwamba muri aho gace aza huku azarangisha ashakisha kubwa mahirwe abaza umuntu ahita murangira kuko yaraza umuntu twabanaga aza bazo umuntu amurangira aho ndi adusanga mu rugo turasangira turaganira umwana wari mutoya mbazi ibazo mfite ndabimubwira ni wari muto kuri mama wa Queen yego nari muto muri abo bose ni we muto muri twese ni we muto muri mwe no kuri Gahongayire ubwo rero ndamuherekeza ariko icyo gihe nibaza hari mu kwa kane ari muri vacances ntoya ambwira ko azahita agaruka azagaruka muri grande vacances kugira ngo naza muri grande vacances antware tujyane i Burundi njye kureba aho aba donc menye abana be yambwira ko afite abana babiri na Queen twamutaga kame icyo gihe yari insise cyane ashaka kuntwara ngo tujyane yego mwagomba kwambukiraho ngaho twagomba kwambukiraho ngaho ngo tujyane dusubirane i Burundi ariko uwo muntu twabanaga arambwira ati rero igihe ni gitoya vacances ni ngufi reka muzajya muri grande vacances ugarutse arabyemera kuko byarumvikana gabura nk'icyumwe ngo dusubire ku mashuri ndamuherekeza ndagenda arambuka ariko mu kumuherekeza yari afite mu by'ukuri yari afite agahinda nayibonaga ko ababaye bitewe naho narindi bitewe naho yari asize karita iwe bari batarabonana na rimwe yabaga hano muri Kigali we agenda baba yambwira ati reba ahantu uri reba ko karita musize Jeanne we sindamubona yari afite agahinda pe arambwira ati reka ngende i Burundi hari ibibazo hari intambara n'iki uko bizagenda kose nzagaruka nzazana abana nimara kuzana abana nze nawe tuzabana donc twiyegeranye turi gutwakora umuryango muheruka ubwo yarambutse ariko nk'umwana ngewe nari mfite amatsiko y'ibintu namutumye nari nkeneye icyo gihe nibyo wari ufite ku mutima cyane nibyo nari mfite ku mutima aragenda numvaga rero muri grande vacances igeze irindi shira atagarutse ntiyagaruka aho ni 2002 ntiyongera no kugaruka ariko numvaga ko wenda yagezeyo kuri izo ntambara mu rukwaza 2003 2004 kugeza n'uyu munsi bigeraho nibaza ko yapfuye kuko yambwiraga iby'intambara ibintu by'intambara nari mbizi
ntabwo ni petetre yarapfuye ariko nkumva ko abana be batapfuye n'ubakwera mu kwatana bari babahungu nakwi nakami narinzi n'ubwo ko bashobora ko bari batuwenda cyangwa se barapfuye cyangwa bariho babuze uko bagira mu Rwanda nese kwini abandi muvukana uretse uyu nguye abandi undi ari he ari Burundi ari Burundi okay wabivuzeho ari Burundi gahongayire ni ryari uheruka mama wa Queen niki umwibukiraho kuri ku giti cyawe mama wa Queen muheruka kera cyane ntagonya numva mfite ibintu nabivugaho gusa icyo nzi niwe wari fly watch rero twarakundanaga cyane tuziranye inkuru byinshi ariko kuva jenoside banagumye mu komera bahoraga bambwira ngo yaje ngahora nibaza impamvu atandeba ariko kubera gusenga uko nasengaga Imana yarambwiraga ngo ntabwo yapfuye ukabyiyumvamo ya hari igihe najya nkambwira musaza wanjye nkamubwira ngo tuzamubona isura ye yahoraga inze mu maso hari indirimbo Sustained afite n'umupasiteri w'i Burundi yajyaga icaho nkabona kubera bambwiye ko ab'i Burundi hari umuntu ubamo usa nawe cyane ngahora numva ari we muri iyo ndirimbo yego hari n'igihe najyaga mbona nk'umuntu nkamugenda inyuma nkabona niwe ariko nkibaza impamvu ataza kutureba kandi aza aho tuvuka kami nari muzi nzi na papa we nkibaza ese fine kuki watagarutse nkahora mbaza karita ese kuki mutafasha adresse akambwira ati ese adresse na mama zitanditse zitafite telefone nari kuzifata gute musaza wanjye turakundana cyane akajya asetsa akambwira ngo aracyategereje ibitabo yamwemereye tugaseka ariko ngahora nibaza impamvu atagaruka 2015 abantu impunzi z'i Burundi zije nahoraga mbona abantu si n'ubu ngubu sinyamo nako yashaje urumva giye muheruka muri image ya mbere ya genocide akiri muto ego yarafite kwine ariko naho hantu mpora mubona sinya numva ko yashaje wumvaga ko nibura se nka Queen ariho wumvaga iyo shusho yenda ya kami wa undi mutoya ngo washobora kuba ariho nibaza gukuntu umuryango wose wapfuye bikangora nkibaza nimba yarabambwira ngo yarafite abana babiri bakambwira ngo hari n'uwari uvuye mu Rwanda nyine ariwe kami nkibaza kubera iki batagaruka ariko urumva mbere ya genocide twese twari abana rero mu mutima umuntu agahora bitekerezaho ariko ukumva ntufite igisubizo cyabyo cyangwa ubusobanuro bwabyo gusa timwe cyo turashima Imana ko nubwo yatubwiraga ko ariho ariko ntabwo yapfuye kuko ariho rwibutso rwe afite abana batatu bahari twumva ko ahari njye bambwira ngo kami arahari ntabwo nabitinzeho cyane kuko nari maze iminsi ndimo kuvuga hari umumama twazanye hano ubu nubwo kabiri nje kureba kwine hari umumama w'umupasiteri w'inshuti yanjye twazanye hano bakibirimbwira nahise mubwira ngo byabene Imana yavuze birasohoye
nabwo abashuti banje beshi cyangwa badusengana dukorana mu murimo w'Imana barambwiraga ati se mwapimishije abo bana mukamenya ko ari byo ndabwira oya umwanze mupimishe eh ndabwira oya igihari nuko mbabonye kandi Imana yarampaye amakuru rero kwina asana mama we afite image byiri uzi papa we umuntu kwa papa we uzi mama we kamona kwa mama we byari byoroshye rero kutirirwa ngira yandi makuru nkenera babimbye ari kwa gatanu nirirwa uwo munsi nari ndi mu kazi ariko nirirwa uwo munsi meze nk'umuntu wacanganye kiwe nibaza ku rukundo rw'Imana cyane kubera ko ariyo yamuyoboye yabashaka kugumya gaceceka nkuko natwe tutari dufite umurongo wo kumushakiraho ariko isaha y'Imana yigeze ibintu biratungana rero nkibimenya byaranejeje cyane mpamagara abashuti banjye bakambwira bati icyo kiganiro turagifite uwo munsi abantu bose bireba bakinyoherereza bakambwira bati kuki mutamubonye bakambaza ibibazo byinshi nkabwira naho nta kintu ufite cyo gusubiza bakambaza gutumwa na yagiye muri Kongo satari kumwe na mama we nkabwira ngo nta muntu numwe nasobanurira ibyo igihari nuko ari uwacu rero ndashima Imana ku bwa Kwine ndashima Imana ku bwa Karumeli ndashima Imana ku bwa abana ba Kwine no kubwo umuvandimwe utaraza Imana yarakoze sifite ibintu byinshi nabivugaho gusa numva igikomere cyanjye cyararangiye urumva muri wowe nibura haje urubuto rwe kuko kuva nabimenya kuko Kwine yambwiye yuko yamushyinguye numva ko yapfuye iyo maje numva yaramvuye mu mutwe ariko kuva genocide yarangira najyaga ngira image ebyiri muri njye iya mama wanjye niye nari mfite ibintu mbibukiraho naba mbabaye cyangwa mfite ibintu bitagenda neza nibaza impamvu mukuru wanjye ndi mu rugo buzima ariko ndashima Imana kwa abana be bariho Mani shimwe Gahongayire arababwiye ati igikomere cyarakize kubera yuko niburangiza amakuru kubera yuko nibura Kwine umwe ari mu Rwanda n'abavandimwe bakaba bahari no wenda umwe akiri i Burundi hari undi mukobwa mwiza hano nawe nshaka kugira icyo mbaza kuri mama wa Kwine wigeze umumenya ese Kwine watekerezaga ko ahari ni wenda mama we nari naramubuze mu muryango murakoze ngiye rero nari muto byo byose nanjye ntabyo nzi ari mama wa Kwine ntabwo nari nzi ndi muto na Kwine naranduta ariko ndakeka ari icyo gihe DMD mama wa Kwine ndamuzi wamubonyeho twari tuvuye ku ishuri ndaducaho ndabyibuka afite igikapu cy'igitenge aza mu rugo ndabyibuka ko yadutekeye isombi kuko bakamubaza amakuru bamubwira ko afite umukobwa witwa Kame mu rugo baramubwira uzagenda ujya kutuzanira umwana uzatuzanire Kame hanyuma usubireyo ariko Kame ni uwacu ubwo bakambwira Kami nanjye mwumva ko numvaga mpora muzi Kami Kami ariko ntamuzi ko yagiye bamubwiye ko agiye kumuzana akaza mu Rwanda kuko ari umunyarwanda bambwira ngo ndusha umwaka umwe ngo turi mu kigero kimwe ubwo yagiye kuzana Kami icyo gihe nibwo yagiye acinya ruteja agiye Burundi kandi mwibuka avugaga ikirundi asa n'uyu karita cyane barasa cyane hanyuma twategereje ko agaruka azanye Kami ntabwo twongeye kumubona rero tukumva nyine
twara tuvuga yarapfuye katagarutse bura yarapfuye kuko mu rugo yarahazi tukumva ko yapfuye ariko nta muntu mwaruza makuru ye Queen rero amubonye urumva bimeze gute muri wowe Je byaranguye uyu niwe wampamagaye abimbwira amana nimero ye ndamugara yose nabasha kumuvugisha ko ndamwandikira kuri WhatsApp turavugana kuri WhatsApp ndamwibwira ndabukandi twabasha kuvugana kutatuvugana kuri WhatsApp niriwe ndira mu kazi munsi wose ndatandwara umutwe buracya binana no kwegura umutwe Non basi, non gui un croce, una gonciacusa mona. Una gonciacusa mona. Non gandu una sciacusa mona, dumpa, dumpa, già vivo a chan. Ai cuoio, ma non è scimmia. Ai cuoio, Mamma, niki ufite ku mutima nyuma yuko mwana wawe yageze mu Rwanda yego umuvandimwe wawe yaje gupfira Burundi nahashyinguwe ariko kwinari mu Rwanda urumva bimeze gute muri wowe ushingiye ku gihe mwari mumaze mutegereje yarakimara yo kubimbwira numvise ari ibintu bimeze nk'inzozi ariko nyuma yabwo nshubije amaso inyuma numva uwampamagaye bwa mbere arambwira ati nkubwire inkuru mbikane nziza none numva mu birenge haje ibintu by'inya no mu maboko ati mukuru wa yarapfuye atariko bana bari nita numva nanone ngaruye akanyamuneza ko kuvuga ngo niba abana be bariho byibura bakabana vuga ko yapfuye najya mumbwira imana nanase mana waza nyemetse wasanyeretse ko yapfuye nkizeyukira bikarangira ubundi nabana nari narabahaye urupfu uko abasinari mbaza babi Burundi nuriya navuga ko ari we wari mukuru Umvaga mu byukuri uyu ngwe ashobora nawe ashobora ko yarapfuye. Bose nene narabahaye pe. Ndavuga nari kubwo menye ko byibura yanapfuye bakamushyingura. Nge najya mvuga se yakuye mu nzira apfuye no kibikanca. Rero narishimye kuko yasize urwibutso. Hari ubundi nongera kumenya ko yapfuye nyine ntizeyukira. Ubundi nahoraga mvuga ntiyapfuye ejo nkari umuha. Ejo bune nkongera nkumva ntiyapfuye. Ariko nahishimye kuko namenye n'imipfire ye. Nkaba nongeye kwica ruhande rw'abana banyita mama. Nkumva ko nubwo yapfuye atapfuye. Namenye urupfu rwe kandi nanone ndongera mbona abana be. Nkabishimira Imana nkabwira Imana ngo n'abandi bose bagifite ikibazo nk'iki. Bakaba bafite abantu bari hanze batashoboye kubonana nababo imana isa ibafashe mu nko yafashije kame akongera kutubona nk'umuryango iyo najyaga gusura nka musinga arambwira ariko ntagakuru kaberita amukase kubumbaza iki ntibyatuvagamo twaraga tuvuga ngo yenda ariho ndi mwanya tukarumuha ariko ubu twarabimenye tumenya nuko yapfuye turashima imana rero ko twese turiho tukaba duhumeye ku mwuka bazima tukaba twongeye guhura twese turi base. Twari kuzahura mu muhanda ntamuzi. Cyangwa umwana we cyangwa uyu musaza we kandi bahari. Yego. Nabandi bose bafite ikibazo Imana izakibakemure nk'iki ngiki. Harakano mama vuze gakomeye cyane ibi bintu byakwindashaka ko bitubera isomo. Ushaka kuguturanya n'umuntu mutumvikana ariko uwo muntu ashaka kuzakubera igisubizo cy'ubuzima bwawe. Ibyo byabaye kuri Queen. Harumbiye baturanye wenda kwinaratubwira uko byagenze no wenda tari buvuge imyirondoro ye kubera atifuje kuzamwe itangaza makuru niwe wamuhuye niwe watumye donc amenya ko iwabo aho bakomoka ari aho ngaho mwavuze nyuma y'inyaruguru kubera yuko nyine yakuranye na mama wa Queen bari baturanye inzu ku yindi hani Gikondo atazi yuko uwo muntu azi mama we amufite ha makuru azi naho Queen avuka ariko nyagasani yarabikoze Queen bamuha makuru kandi we ni umuturanyi wari wabanye neza ntabwo yigeze amubanira nabi ibaze ari waramubaniye nabi uriya mubyeyi Queen byagenze gute kuri uwo mubyeyi muturanyi murakoze cyambere nubwo nta mvuga amazina ariko ndamushimiye bivuye ku mutima kuko yaramfashije
mu buzima busanzwe duturanye neza numu mama mwiza sinzwe namuvuga numu mama ucishije make uko twari tubanye rero nibyo andi by'ikigali mwiriwe mwaramutse yaba atakubonye hanze cyangwa umwana ya yumvise umwana agize kaza kugate se ko numvise umwana rira byagenze bite nuko twari tubanye rero kugira ngo mbone umuryango wanjye ntabwo byari byoroshye nkuko twabitekerezaga nje nawe twumvaga ko turi bushire hanze ikiganiro mu gitondo bakampamagara bakambwira turi uwacu ariko ntabwo ari izo nzira byanyuzemo kuko inzira z'Imana buriya ngo zirenga igihumbi uko ubitekereza cyangwa uko wifuza ko bigenda ntabwo ari ko Imana ibigenza yego kiriya kiganiro twakoze cyarebwe n'abantu benshi batandukanye hari abana twiganye muri primaire i Burundi abenshi bari banzi ko nari umunyarwanda kazi ku icyo kigo ngenyine kandi twari duturanye no muri karitsiye abenshi bakibaza ati se wa mwana umunyarwanda kazi yagiye hehe kuko barabizi mama apfa barabizi tuba impfubyi ariko nyine tukimara kuba impfubyi tumwagaca undagaca hariya ntawegeze yongera kumenya amakuru yacu yego aho abana bakibona ikiganiro barampamagara aho bari Imana bampera umugisha kuko nta kindi mbona nabasabira nibyo ndi tuguma tugaruka ngo jyubana neza n'abantu bose kuko ntabwo ubuzi ejo uko bizaba bimeze kugira ngo mbashe kuba nabona umuryango wanjye nuko mama yababaniye neza buri muntu wese abonye akiriya kiganiro yarabanye na mama wese yagize icyo yumva yifuza kuba yamfasha kugira ngo byibuze ubuzima bukomeze abana barampamagara barambwira ati twabona ikiganiro cyawe yego ati twari twarakubuze twa nta makuru yawe dufite ati se tugufashe iki ndabwiye se muramfasha sinzi n'icyo mwamfasha barambwira ati se byibuze ubashije kubona umwirondoro wa mama wawe yakomokaga cyangwa ukabona amazina y'ababyeyi be hari icyo byagufasha ndababwira ati yego nuko hari umupapa ntaze hari Imana imuhe umugisha ku mutima yagize wo kumpamagara akambwira ati muri make ni wampaye intango yo kugira ngo mbe nabone umuryango wanjye kuko yarampamagara arambwira ati nabonye ikiganiro cyawe ati nahoze nkora mu kigo c'impfubyi ati mpuza imiryango yagiye iturana abana babuze ababo tukabashaka imiryango ikabafata ati ariko ntabwo nkigikoreramo ati ariko amakuru menshi fite abantu bagikoreramo nayabaza ati rero ndashaka usubize ubwenge inyuma wibuke neza kuko ariya makuru ufite ntabwo ahagije kugira ngo mbone aho mpera ngufashe ndambwiye se ko nta kintu na kimwe nibuka arambwiye se nta n'izina ry'umuntu n'umwe mu muryango waba wibuka ndamubwira ati nawe ese nta n'izina waba wibuka byibuze ry'ahantu wajyaga wumva bavuga ko mwaba mukomoka nkambwiye ati wapi akimara komiyo ideni bwo aba bana bampamagaye barambwira ati rero mama wawe yari yarasezeranye n'uriya mugabo urabyibuka ati yego ati cyo tugiye kugufasha tugiye kujya mu ikomini aho yasezeraniye kuko iyo wasezeranye byemewe n'amategeko utanga umwirondoro uri kwirangamuntu yawe kugira ngo bakwandike ati rero ati nitugira amahirwe turasanga yaragifite yarakoresheje irangamuntu ye mu Rwanda ashakisha ugene gihugu ati biradufasha nuko bajyayo bamaze kujyayo ngiye kubona mbona message kuri telefone mu gitondo barambwira ngo nyogokuru wawe yitwaga runaka sogokuru wawe yitwaga runaka bari batuye ahantu bita gutya bakimara kumbwira ngo bari batuye ahantu yitwa gutya umuntu nabazaga wese yarambwiraga ataho ahantu mpazi mu duce tugera muri tune ndahoge senda hera hehe noneho nimba muri Nyaruguru hahari ku Gisenyi akaba hahari imuhanga akaba hahari ndahera henshakisha nuko ngira n'ibyago mpamagara wa mupapa ndamubwira ati rero amakuru nabonye amazina nyogokuru wanjye byara mama n'amazina ya sogokuru ati bambwiye ko bakomoka hanaha tariko nayo makuru nyine bampaye ngira ibyago mu papa hari sinzi ntabwo nongeye kumuvugisha kubera ibyo nari maze mu iminsi byo guserebura umuryango muhamagaye
muhamagaye arambwiye ati ba wihanganye gato nageze ikibazo umwana wanjye yaguye muri toilette ati ubu twaraye kwa muganga atari kesha mu gitondo nzakuvugisha numva acitse intege numva sinzi ko nahise numva meze ndavuga ati se nimbarahana nirengiye ubufasha nawe akaba afite ibibazo ubu ngubu koko biracyakunze ariko nkomeza kubwira Imana ndabwiye ati gihe nikigera buriya nzabona umuryango wanjye ntabwo niyumvishaga ko umuryango udahari nkuko nakubwiye ati iriya foto mfite byange bikunde mu muryango we wabona mama hari ahandi hanyeri ariko rero hari umukobwa hari ifoto nanone ya kabiri uriya muntu ninde hari umuntu wa kabiri muri ya mafoto hari ifoto ya mama wawe ntabwo baramumbwira hari n'indi foto ngo yaturukanye mu Rwanda ntabwo baramumbwira ntabwo turaganira numvise amakuru nagomba kuyihererana cyenyine niyo mpamvu Nagiye muravuga n'ari nkibageraho. Yego. Nuko ndangije mu gitondo ndabyuka nyine nkimara kuvugana n'uwo mupapa mu gitondo arambwira ati bari gucisha umwana mu cyuma kuko yazanye akantu k'agakorora bareye ko nta myanda yariye. Ati buriya bashobora kuza kudusezera ningera mu rugo ndafungura mashini nshakisha ariya mazina ati mfite n'abantu bakora muri NIDA ati buriya baturahari ariya mazina. Biraza kudufasha barabona abashamikiye kuri uri kuri ariya mazina bose babe baduha amakuru nuko ndangije fungura idirishya ryo mu cyumba cyanjye hari umumama duturanye rero hari we wabashije kumfasha bwambere ku muryango wanjye ndamusuza ndambwira ati se waramutse ati waramutse ndambwira harya ntiwambwiye ko uri muri Nyaruguru ati ati none se ahantu bita mwiramba urahazi arambwira ngo ndahazi ni iwacu ndamubwira ati se ati umusaza bitaga runaka waba umuzi arambwira ati yewe ndamuzi ariko ntabwo nzi amazina ye yose ariko ndumvira iryo zina ndizi ati hanyuma se umukecuru bitaga runaka uramuzi arambwira ati nawe ndamuzi ariko sinzi amazina ye yose kuko nyine yari yarebye ikiganiro cyanjye yarambwira ati pole komera turahari nk'umuryango ndamubwira ati yewe nariyakiriye akimara kumubwira amazina nawe abura amahoro yandeba akambonamwo iyo sura y'abo bantu namubwiye yego nuko abura amahoro nawe aravuga ati aya makuru ngomba kuyashakisha uko byagenda tukareba ko hari icyo yavamo nibwo yahamagaye muri Nyaruguru ahamagara umukecuru nyine uhatuye umukecuru sindamubona ariko nzajya kumureba mushimire nawe yaradufashije umukecuru niwe waduhaye amakuru yose aratubwira turiya musaza bamwita gutya na gutya umukecuru bamwitaga gutya na gutya ati yabyaye abana banaba atariko umwe yaburiwe irengero yagiye Burundi agenda atwaye akana k'agakobwa kakiri gato mu myaka nk'itatu ine gutyo ati na n'ubu nta muntu n'umwe uzagakuruke ari uwo mukecuru mvugana nawe kuri telefone ati yewe mpita mubwira ati yewe ati ngewe rero ndi uwo mwana uri gushakisha umuryango we banyita runaka nkivuga runaka ahita ambwira ngo kami ndamubwira ati ngo ye baba we ngo Imana ihabwe icyubahiro ngo kami ngo uracyabaho ndamubwira ati arambwira ati yewe ni umukecuru nyine sindamubona mu maso ariko uko namwumvishe ijwi rye arashaje abaratangira arambwira ati ufite nyoko wanyu bamwita runaka ati ufite so wanyu bamwita runaka ndavuga ati amakuru nashakaga ndayabonye nyoko kuwikwirwa wivu wahise wumva ari byo ntari marakubwiye nahise numva ari byo kuko sogokuru wanjye ni uko nyine iyo hari ikintu wumva kigakangura ubwonko bwawe bakimbwira izina rya sogokuru byara mama ntabwo nigeze nditindaho kuko n'ubwa mbere nari ndyumvise ariko wambwiye izina rya sogokuru byara papa akimbwira ngo uri umwuzukuru wa Kambanda Kambanda nari ndizi ariko ntabwo nari nzi ngo ni Kambanda sinari nzi ngo ni muntu ki numvaga ari Kambanda ariko nkumva iryo zina si ubwa mbere ndyumvise akivuga ngo umwuzukuru wa Kambanda ndavuga ati n'umuryango wanjye mpita mbikonfirma nyine nuko nguko nabonye umuryango wanjye umuryango urawubonye mba ndawubonye none se yaje kujya mu kigo cy'imfubyi gute Queen yaje kujya mu kigo cy'imfubyi aba rero ntabwo musinga hari information bifiteho kuko yaje yahawe yatubwiye ko yabaye mu kigo cy'imfubyi nacyo turagishakisha turakibura izina ry'umuntu twa Gisele ngira ngo
baba anaganira ibyo yibukaga ni kera sutaragi burundi reka mbibasobanure kuko hari mwene wabo na papa nabashije kuganiraho nubwo atari hano ariko hari amakuru yibanze yampaye nari nkeneye kugira ngo mbe nawe kwibuka hahise hanjye yarambiye ngo najyanye burundi na papa wanjye ubwo urumva mama na papa ntabwo bigeze bagira amahirwe yo kubana barambyaye bamaze kumbyara mfite nk'imyaka ibiri njya kubana na papa wanjye ubwo intambara yateye mfite nk'imyaka itatu gutyo kuko bambwiye ko navutse icyenda rimwe noneho nzigiye navukiye waje kumenya anniversaire itariki nzayigumisha ririya itariki nzayigumisha ririya itariki yo nubihimba mpaka ikabiyongera ariko 2020 nazingaho yageze kwa cumi n'ebyiri z'ukwa cumi n'abiri. Bambwiye ko navutse muri 1991 ubwo urumva jenoside yatangiye mfite nk'imyaka itatu ubwo urumva nabanaga na papa niwe twahunganye ariko urumva umwana w'imyaka itatu ntabwo aba yibuka wavutse ari mu kwa kane namara aniveriseri urayihindura wavutse ari mu kwa kane itariki nizo ntibura 12 z'ukwa kane ariko ukwezi ndakuzi hari mu kwa kane yavutse mu kwa kane 91 imana ishimwe itariki aniveriseri uyihindure pe sibyo ubwo n'ubundi iriya tariki ufite nyabona igikomere nayo yego yajya yiselebretinga mu bundi buryo ayiselebretinga nuko arambwira ati wahunganye na papa wawe twe mu muryango wacu twese twahungiye muri Congo titugeze muri Congo nyine turatatana ati ntabwo tuzi nimba papa wawe hari cyangwa atagihari ati kuko nicyo gihe tumuheruka ndamubaza ate se ati ko nisanze ndi muri Congo nkongera nkisanga ndi muri Orfer naho nahageze gute arambwira ati nyine intambara imaze kurangira ati leta y'u Rwanda hari ukuntu yajyaga gushakisha abasigaye bacitse ku icumu ikabagarura mu gihugu ati nubwo buryo wajemo atumaze kuhagera rero hari ukuntu bashakishaga imiryango y'abana bataba bakiri bato nyine ati sogokura ubyara papa aza kukwadopta akugarura mu muryango mama wanjye rero yaje kuntwara nkuko wabikubwiye yaraje gusura abavandimwe nyine nkuko yarasanze aza ahageze bamuha amakuru baramubwira ati umwana wawe ari kwa sekuru byara se ubwo nyine nk'umubyeyi yambyese ku mukobwa urumva nta kindi kintu yari gukora yaraje arangira ajya kugufata ubwo icyo gihe yari aravuye muri cya kigo nari naravuyemo mba kwa sogokuru byara papa ariko numva ko byabaye nko mu kwezi kumwe kuko iyo nza gutinda kwa papa kwa sogokuru byara papa nari kwibuka cyangwa hari ikintu ari kumenya cyaho ngaho ngo urumva na mama byakubitanye nuko nkiva muri Ferna ndi kwa sogokuru ubwo nababaje gusura abavandimwe ahita njyana impamvu rero naje kuvumbura impamvu nta kintu na kimwe nibuka urumva ntabwo nigeze mba ahantu hamwe mpahame ngo mbe namenya ngo ntuyaha cyangwa se mbe namenya abantu baho yego ubwo se uwo muntu nta information nimwe afite kuri papa yaba ahantu avuka havuka harazwi havuka harazwi ntabwo ari kuvuga ngo ntibamuzi yaranaharezwe nubwo bamuhungana yarahari ntabwo ari ukuvuga ngo natwe turahazi nabase wabo bandi barahari we niwe mudafite amakuru ya kumenya niba akiriho cyangwa se niwe tutazi ngo ariho kubera yagiye ntiyagaruka ariko imiryango ye irahari ntawamenya ni ugutegereza buriya nyine nkuko twabivuze umuntu utashyinguye ko byagenda kose uba utegereje mbonereho no kumubwira ati ndamutegereje n'igishika cyinshi cyane nibyo nubwo museka reka tumutegereze rero nyagasana ashaka kuzakora igitangaza tukabona arabonetse musinyi abantu baraza kwibaza impamvu kuva 2002 kugeza 2022 urumva hashize imyaka 20 kuki mutagiye gushakisha umuvandimwe wanyu i Burundi kuki banambwiye ko wakoreye kuki donkiyo kintu kitabayeho mugerageze gushakisha mbere y'uko bikorwa na Queen w'umwana urumva mama we yari asanzwe aza kandi ikintu yasigiye kimwe ni uko yambwiye ko i Burundi hari intambara
nibinashoboka azahita agaruka agarukanye n'abana. Ngiye rero umutima wanjye nagezeho nakira ko bapfuye. Uwe uko bya uwe mama wa Queen. Uwe nta gushidikanya n'umutima wanjye nakire ko. Uwe wari warakiriye ko yapfuye. Neza kuko ishyaka nzi yagiraga yajyagaza nk'icyo gihe nta n'ibyangombwa afite byuzuye. Ariko agashugurika akatugeraho. Rero nabaganiye umuntu imyaka 3 ntiyashira 5. Kari byongeye ya nta na telefone zari zakaza. Na telefone zari zihe. Ikindi aho menye ubwenge ngire n'ubushobozi bwo kuba nabigerageza ngirango ni twize kubikora n'umugabo we ugeze gutanga itangazo Burundi niba byibuka neza kuri radio y'i Burundi. Kuri radio. Yes, sinzi ngo ni radio. Gusa mwatanze itangazo kuri radio. Ariko kumva nta gye nishyiragamo ko abana be byari byo byose batatu batabarapfuye bose. Hajya nategezaga ati wenda kamwe yarapfuye ariko asiga wenda. Abandi bamenye ino. Abandi bato ntibazi. Kandi natwe ntitwari tubazi. Kandi noneho ariko umuntu utarapfuye koko ntabwo yarapfuye. Ngiye nanyaga nabyumvaga numvaga ko nari mfite gashikanye kankukira gato karagaherereze. Rero bashobora kuba baranganaga nawe cyangwa se barutana gato. Najyaga numva ko umunsi umwe nako nzakabona cyangwa tukabona kami. Numvaga ibyo bintu ariko nibwo karabuze. Mbo nge sirivu naho karabuze cyase tuzakabona uzabidufasha mu wenda nako tukabona. Karapfuye ibyo aribyo byose we. Oye ntabwo waca umurongo karapfuye. Kaguzanga gihari muza amazina yese. Reka nabyo hano tutaza kubisimbuka. Amazina yese nayibagirwa agiye ko twarakurikiranaga. Nituga mu kaga kwerere Donata. Donata. Yari afite imyaka ingahe icyo gihe? byarabayobeye numva mu gihugu nkariya niyo numvaga no mu mukuru kuri uyu yari mukuru kuri uyu uwo nguwo Donata yari mukuru kuri uyu nguyu rero yamushaga nk'imyaka ibiri atarapfuye uwo muntu uyu munsi yabatunze smartphone yawe ni smartphone niko bimeze rege wizeye birakunda nta kidashoboka tutabigerageje mu byukuri sinaho nawe mfite wo guhera i Burundi ni igihugu kinini cyakabira abantu ngirayo cyangwa sinari kuba narabajije ayo makuru yababazaga ariko yari yanambwiye n'intara na komine bari batuyemo ariko ndabyibagirwa urabyibagira byibagirwa nkibaza ikintu cy'ambere cyancaga intege ni umuhati yagiraga urumva yaraza impamvu atahagaze yarazaga agagiwe akagaruka agashakisha ahantu ndi bakamubwira ati atuye nk'igikondo nkaha akaza nabo umuntu abyishyizemo yaravugaga ati n'ubu tuvuye mu ntambara aho tukumva ko noneho ye iby'intambara itaziro abana bose noneho bashize tukumva ko n'uyu yapfuye tutubuye aba ariho we tukumva ko ari kubaza agace k'iwabo mama yaramubwiye ati wanyu naha naho dukomoka naha tutiwe yenda ashobora kuba yaraje tuti buri barapfuye mbese yenda nararubahaye ntabwo ngiye kukubeshya ngo navuga ngo yenda hari uriho akantu gato banambwira ngo yumve yambwira ngo kami ngo ariho navuze ibyo bintu nibyo koko kandi wari unarebye ikiganiro narebye ikiganiro ariko sinakirangiza kumwe ibiganiro byo ndabikurikira nkunda kumva content mu by'ukuri ntabwo ariko twahuye ariko nkunda ibiganiro byawe ibiganiro bica kuri YouTube byinshi harimo ababyegzagera ibintu wumva nawe washyira mu nyurabwenge ukumva harimo gukabya ariko buri kiganiro ukoze kandi kikagira resulta nagiye mbona abantu barenga bangayo twoze tubivugana bagiye babona imiryango yabo bambwiye ngo kami yabonetse ngo kandi ngo yaradusezeranye kuko mu kimwe utabibonye wumvaga ari nk'uko twagombye kuba twarabibonye ndeba kari agafoto yashyizeho nawe mfite akandi gafoto ka mama we mu by'ukuri sinzi aho nagakuye ariko ndagafite n'ubu mpita nzuminga kari agafoto mfata nako mfite ndeba ya penke yogosheshaga ndavuga ati kabisa mpita mbifunga ariko numva mbuze imbaraga zihamagara uyu numva kuki mutahitaga mu muhamagara sabe hari ibintu wumva ukumva mu by'ukuri ntabwo ari ko nibyo cyangwa urumva imyaka 20 inarenga mama we duruka mu myaka 20 ubwo urumva ibone nka 20 ningahe mu byo kuvuga ngo umuntu ngo ariho ndo narabanje numva ikiganiro cyose mu buzima yaciyemo
hari hantu yavuze se bagiye batura nibura hari muho mama we yakubwiye arantu yavuze batuye barongera barimuka eh narabyumvaga ariko urumva kubwira makomine y'i Burundi ntago nari guhita mbi ntago abimbwira kuko yambwira ngo nzagaruka mu kwa muna mu byukuri numvaga ari umuntu ugiye ariko uzahita ugaruka kumbwira ngo kandi yumva ko azagaruka ku ntwara ajya kumusura ye narinze ubwenge n'ubwo muri mu wa kabiri seconde ntago waruzi narinze ubwenge ndi umuntu utangiye gufacing ibibazo nkubiye ko ibyanyemera agiye azagaruka akankemurira n'umuntu twagaranye numvaga ariko ari umuntu ugiye azahita agaruka ba Karumeli bari yambwira ko ari abana afite abana babiri b'abahungu nta mazina yambwiye aho Karumeli ni twana mu mvizera gatumbe Karumeli gato Karumeli uyu musore ko agira ngo agire isonira dore twabonye umuryango nkuko nababwiye burya iyo ukora itangazamakuru abantu mumenyanye bahita baba abantu bawe ntabwo nazi gutarimbura ahantu ndara cyangwa se hano igikondo twakwinjira kuza kurya saa sita reka twumve Karume dore nkabonye umuryango bimeze gute murakoze kubona umuryango ni ibintu byiza cyane kandi bikomeye nanjye ntabwo natekerezaga yuko buriya mama afite abavandimwe babe kuko nyine mama njya nsiga i Burundi aza kubasura njye nari mutoya cyane ko yansigana na papa nkaguma nkatembera na papa mama nyine yaraje inaha mu Rwanda kuko njye sinumvaga yuko afite abavandimwe kugeza ubu ngubu kuko nyine sister nzani na mu Rwanda nize nyine nagiye kwiga niga nyine ibintu by'amateka nyine nguma ndeba nyine ukuntu nyine muri genocide ibintu byari bimeze kera nkavuga ati byibuze ubu ngubu nta muvandimwe ntaki ubu ngubu nta muntu warasigaye kwa mama yeye sister yarambwiye ati we minimero ndebe nimero ya Sabe ndavuga uyifite se nyine kuko njyewe ubundi ibintu biriya biganiro nyine mwe mureba nyine nkora ibintu bya banning ibintu nk'ibyo ngibi nyenge njya kuri YouTube nyine hariye nyine indirimbo zigezweho zidownloading noneho njyewe mu DJ niko bavuga noneho njyewe yarambwiye ati nshaka inimero za Sabe ndavuga ati nase ugiye kuzishyira zikoresha iki arambwiye ati ngiye gushaka umuryango wo kwa mama ndambwiye ati ahubwo wowe warasaze wumvaga bitazashoboka ariko kamwe nshani ndege umuki ntege nakundi ko nuko numvaga na ntabagihari niba mama yarapfuye niba mama yarapfuye ubu ngo ntabagiye optimistic birakure noneho sinzi ukuntu nagiye kuri YouTube nyene nsakinga Isimbi TV ndebye kuri nyene hariya mu city yo niba ukeneye kuganira ni Isimbi TV dore nimero mwatubona aho nyahita mubwira ati dore ngize nimero ariko dje taza kunshira utumvane ngo wumvaga we nyine ibintu ntabwo byashobokaga mu nzozi ntabwo byumvikanaga yuko twababona dore ngaho rero turi inyuko wanjye mana we muhobe udahobera mu nyuko wanjye baze ko ufite umusore nk'uyu utamuzi ahubwo se nta mukobwa afite yari kuzaza gutereta mu minsi niko arahari rero kubona umuryango ungana gutya buriya ni byiza ngo tubi i Burundi twumva nye mbi i Burundi na petit frère na sista numvaga umuryango ari uwo nguwo noneho mba hano nawo numvaga umuryango tubana hano ari uwo nguwo ntayo byararangiye rero ndanamuca n'intege numvaga umuryango ufite hano ni uyu nguyu byararangiye aravuga ati giye ko bigomba kumera kose ugomba kubanza nkareba yuko mama yaba afite abavandimwe cyangwa ugasanga sohokuru hacyo aracyahari ibintu nk'ibyo ngibyo noneho ababona njye namubazaga yambwiye ariya amazina ya sogokuru ndamubwiye ati none se sogokuru aracyahari tuvugana bwa mbere n'uyu nguyu namubagiye kuri sogokuru na nyogokuru iyo nabangiye kumubaza arambwiye ati barapfuye mbona kumubaza ku bandi ariko ntacyo mwabonye umuryango i Burundi ariko nibura murumuna wawe afite ubuzima butari bubi ntabwo urebye ntabwo ari bubi cyane nta nubwo ari na bwiza cyane ni ugushaka uburyo mumuza ugomba gushaka uburyo mumuzana kuko iyo mufite umuryango burya bike mufite murabisangira ese uyu mama yatetse ugira ngo ni ibyaza 2023 barabitse burya kubyagenda kose babona uko yaza bamuzana mwabyumvise reka tugane ku musozo w'ikiganiro
gahongayire warananiwe yakoze urugendo rurerure na klima yamuhindukanye niyo mpamvu mbona yifubitse cyane Queen abantu babonye ko babonye umuryango niki wababwira niyo mpaye ijambo ariko mukanye ndariha musingo uhagarariye umuryango bakubonye hano ufite agahinda kubwira nti humura Non ho mai visto niente. Ibyo twe nk'abana abantu dutekereza ntabwo ari by'Imana dutekerezaho. Ndashimira abantu bose bambaye hafi mu buryo bw'ibigaragara, mu buryo bw'ibitagaragara. Sabe utuvugana afite abavandimwe ntazi umubare wabo, mfite inshuti, mfite bakuru banje, mfite barumuna banje, mfite basaza banje. Muri make natinze kubona umuryango wanjye ariko nari maze kubaka undi muryango ku ruhande. Aba ni umuryango w'amaraso ariko mfite n'abandi benshi benshi. Kuko najyaga kumva nkumva nk'umumama arampamagara akambwira ati nabonye ikiganiro cyawe. Ati n'utuvugana ndacyarira. Ati wacu twavukanaga turi abana 9 nisanze segaye ndi umwana umwe. Ati ndarwara nka burunsura. Ati se wanyemerera ukambera umuvandimwe. Ugahe tubyemera. Nti narinze no kubaza umutima nama wanjye ahubwo nkahita mvuga ati yewe ati nukuri ndabyemeye ubwo urumva abo bose hari nama nagiye nafashe nimero zabo mbasaba ko twakora groupe y'abavandimwe nyine ubwira hari kuko naje gusanga sinje njenyine bafite icyo kibazo ni benshi cyane bakeneye ubufasha hari benshi bampamagaye basaba nimero yawe bakubonaho nkababwira uburyo bashobora kukubona wenda bazaguhamagara bataraguhamagara ariko icyambere ndashimira Imana yabashije kunkomeza kuko nimba nari maze imyaka 7 muri uru Rwanda nziko ndi njyenyine nta muvandimwe nta mwene mama nta mwene data ariko uyu munsi nkambashije kubona umuryango wanjye ndumva ari amashimwe ku Mana kuko niyizi igihe twe nk'ibyo twibwira nk'abana bantu nk'uko nambutse umupaka mvuga ngo ngiye gushaka umuryango wanjye aba nari maze imyaka 7 ntarabona umuryango wanjye ni igihe cy'Imana kitari bwagere yego ni igihe cy'Imana kitari bwagere kinyarwanda nacyo batangiye kukimenya kirundi kiragenda kigenda reka duhe ijambo Musinga kugira ngo nkawe uhagarariye umuryango wa Queen abashimire mu izina ry'umuryango kubera yuko iyo ataba wowe kubera ko no muntu umwe umwe tugenda duhanahana makuru nkuko yampamagaye nanjye nkaza nkabibereka niko bigenda ko duhanahana makuru nje ubundi umuntu yagombye kuba amariye societe kubaho utariho ku bwawe agukabaho ubereyeho nabandi nicyo biba bivuze Musinga ijambo risoza ubundi umumanukire mu majye kire cyambere no gushimira Imana ndashimira Imana cyane kuko buri Imana niyo izubuzima bw'umuntu iyo kami yaciyemo na ba Carmeli na Petit Frere ba Carmeli bose ni Imana yatumye baba kugeza ubu ikindi kuba byari gushoboka ko Imana uyu munsi bamenya na origine yabo ariko ntibamenye bagasanga nta muntu hari kuko hano mu Rwanda turafite n'imiryango yazimye turashimira Imana ko yabarinze muri ubwo buzima bukomeye cyane bwose banyuzemo ariko natwe katurinda mu bundi utari bworoshye ariko byibura twari dufite origine turashimira Imana rwose ko yabarinze natwe katurinda cyakabiri no gushimira wowe Sabi mu biganiro ukora mu buzima busanzwe ntabwo ari kamwe wenyine wafashije hari nabandi benshi ndabiza ahubwo umunsi umwe n'icyifuzo abo bantu zabahuza nabo ukora icyo kiganiro donc mu buzima bari mu uyu munsi ni igitekerezo urakoze wa gatatu no gushimira Kami nabo bavukana Jewe Kami niyo nza gusanga ntacyo dupfana. Nukuri nakunze reka mbimubwire. Nakunze ubujye ari honete. Hari abantu batajye bemera kuvuga amateka yabo. Nakunze ukuntu avuga from zero aho
ibyo atibuka ariko kuva icyo yibuka cyose arakivuka arakivuka ka twabivuganye ndamubwira nti ari ushaka umuryango buri kantu kose reka detaye ugashyira hanze yes ndabimushimiye cyane kandi n'ukuri iyo umuntu anyuze mu bintu bikomeye aba umuntu ukomeye mu byukuri kama uyu munsi afite umuryango munini urabizi warabibonye afite abana afite abasaza be afite natwe azabona nabandi benshi ariko iyo netema yiwe yo kuvugisha ukuri ibintu byose akabikuko byagenze akabi ni ntambwe ikomeye ni ikintu cyankoze ku mutima ngiye ngiye sinabishobora ariko kuba yarabikoze kuriya bikabivuyemo n'umusaruro ngana gutya ndabimushimiye azakomereza aho ngaho nta buriya umuntu agizwe n'ibintu byinshi ariko ukuri kuri mu bigize umuntu yego mpamya ndashidikana ko yakize mama we ntakiriho yaramushyinguye anyuze mu mateka akomeye anyuze mu buzima bwo mu byukuri wakumva ubuzima yaciyemo bwose burakomeye pe ubundi wakaba yari nk'umuntu wacanganyukiwe byarivanze yibaza ko nta muryango ntaki ariko kuba uyu munsi ariho afite ibitekerezo bizima akarira abana akarira barumunabe akanyura mu amwe akabashyingura n'ukuri ntibikubere ntibizaguherane kandi ndabizi ko bitaguheranye ahubwo bijye bikugira umuntu uri strong ufite imbaraga uzagera ku bintu bikomeye ubutwari bwawe ntiburangirira ahangaha uzafasha n'abandi benshi batari n'abamaraso yawe icyanyuma rero nuko ibi bintu ni ingaruka z'amateka y'igihugu cyacu ntabwo kami ariko yahisemo kubaho natwe twese n'abandi bamuhamagara n'abandi tuzi n'abazari bakino kiganiro nuko umuntu wese cyambira agomba kwiringira Imana ko ari ishobora byose ariko cyakabiri ibintu bibi cyangwa amateka ashariye yanyuzemo ntaba mujyana mu bintu bibi ahubwo akaba aramujyana mu nzira nziza ka mu buzima bwe yaciyemo yakabaye yarapfuye nawe yakabaye yarapfuye rwose tutanamubonye ariko kubera kuba nibaza ko aho yarari hose mu Burundi hehe yakomeje ari umunyarwanda kazi agerageje kwihesha inagaciro mu buzima bugoranye bwo kwirwanaho hakina atakubwiye yabaye inyanza yarivuze mu kiganiro inyanza agenda arahakoreye kenshi sinigeze mumona sinigeze mumenya ariko ibaze kuva i Burundi ukanza urangisha umuntu umwe gusaze afite nimero akazi bakabishuti ntibananiranwe mu kiganiro yatanze yarambwiye ngo uwo mama wa mwakiri akigera inaha yarabivuze ntiyabisubiye niwe mu familye wa mbere kandi birumvikana kujya mu gihugu umuntu kwakiriye bwa mbere mukabana mukagumana yaramye ngo abana be niho bajya gukora vacances ni mu mama wiwe nawe turamushimiye kandi Imana izamuhumugisha nzaguhuza nawe bimwibwirije uzamuze nawe urumva umuvandimwe wacu yarakwakiriye urumva akabinyanza akashaka akazi agakubita hirya yakoze muri MTN aho naracaga buri munsi babona yajyaga mpana serivisi ni ukuri ni amateka ashaririye ariko ni amateka agira umuntu agomba gutuma umuntu akomera ntabwo aragomba kumwica abantu rero bayifata mu buryo bubiri butandukanye hari unyura mu buzima bumeze gutyo ugasanga bwamujyana akirangiza hari n'unyura muri ayo mateka ashaririye ariko akamugira uwo agomba kubaho ntabwo badufite bwa Kami Carmel ngira ngo nka nubwo ari grande seri niwe mama we ukurikije uko bivuze petit frère ukiri hariya nawe urumva nawe ari rwanaho hari yari ndibaza nawe tuzamubona azaza mu Rwanda cyangwa asagume ni Burundi ariko ari mu buzima bwiza bagomba kubaho icyo nari nshatse gusorezaho nuko ibi byose byabaye ni amateka y'igihugu cyacu ariko tutagomba gusiga tugomba kubana nayo ariko tugerageza gukora neza kugira ngo igihugu cyacu kizagere aho kigera kubera abanyarwanda kandi aya mateka ntabwo ari ayakami wenyine hari n'abandi bayarimo ahubwo nkaba navuga ngo reka bibe isomo n'umuntu warucitse intege utarabona umuryango ubucyumva umeze nkanjye kuvuga ngo harabonye nzabona birashoboka rwose no kubana neza n'abantu bose iyo atabane ruriya mubyeyi atabane mubyeyi ari umuntu barehana no gutinyuka kumubwira ngo ati wambarije abantu wambarije abantu ko ari wavuze nicyo navuze ko umuturanyi wawe wa muntu mukorana wa muntu muziranye mwubahe kandi umuhagarishe niko bibiliya ivuga ngo buri muntu wese mu rwanyu ruhane mubane n'abantu bose amahoro biragoye ariko birashoboka yego so rero ndagushimiye nshimiye umuryango twabonetse hano utabonetse nshimiye Kami rwose Imana izamuha umugisha azakora ibindi birenze ibindi yakoze ya biragoye kusoza ariko nshimiye Imana muri rusange Imana ibahe umugisha arakoze cyane Musinga reka nshimire abari iki kiganiro mwabonye ko ibyo twakoze byatanze umusaruro mwiza cyane
umunyarwanda kazitumwa ibyishimo atazibagirwa mu buzima bwe uko byagenda kose zindeza kuri ya munsi je nawe twahubita zawibagirwa uko byagenda kose ntabwo zawibagirwa ndabashimiye cyane barebye ikiganiro kandi abantu bafite ibazo nk'icyo kamye yarafite mujye mubaba hafi muba support imwe mubashyigikire kubera yuko abari kurwana intambara ikomeye abarimo arwana intambara yo kubaho atazi impamvu ariho ari wenyine ku isi ntagazi impamvu ariho kandi arimo arwana iyo ntambara kumushyigikira rero ni by'ingenzi ni benshi cyane bagishakisha imiryango tuzajya tubafasha uko bishoboka nyagasani ni ubikora reka dusoze n'isengesho nk'uko gahongayire yadufashije dutangira kongera dushimira Imana kuko nibura binagenze neza kandi ko byarangiye ndetse ko ubu ngubu umuryango ubu ngubu muri kumwe nta bya DNA bikenewe nta kindi kintu gikenewe uretse kuba muri umuryango isengesho gahongayire mwami Imana yacu turagushimiye kuko ari wowe watangije umurimo mwiza hagati muri twe izina ryawe rihabwa icyubahiro jambo ryawe muri Yesaya 55 urongo aho hakarindwa avuga ngo umwami Imana azadutabara ngo nicyo kituma tutamwara mana turakomeye mu maso yacu kubw'uyu munsi turanezerewe turagushimye kuko wabanye natwe buri muntu wese yari afite ibyo yibazaga atarafite igisubizo ariko wabaye igisubizo izina ryawe rihabwa icyubahiro mwizina rya Yesu Kristo mwami Imana turagushimye kubwasabi waje muri uyu muryango agatambutsa inkuru tumwatuyeho umugisha mwizina rya Yesu Kristo nabo bakorana ukomeze ubagurira imbago mwizina rya Yesu mwana turagushimye kubwakami wabashije gutera intambwe ntago njya mbona amagambo mbivugamo ari kuri Imana uri Imana watubereye Imana mu myaka 27 yose tambutse ushimye ko tuba twicaye uyu munsi izina ryawe rihabwa icyubahiro mwami Imana ndagushimiye kuko uyu mwanya ibyo twibazaga tutaye dufitiye igisubizo watubereye igisubizo aho tutabonaga inzira watubereye inzira umubwiriza yaranditse avuga ngo buri kintu cyose kigira igihe cyacyo ndagushimye kuko utajya ukererwa cyangwa se nguzinduke ahubwo igihe ni igihe kuri Imana tugushimiye rero ibyo wakoze twatura umugisha muri uyu muryango twatura umugisha kuri Sabine nabo bakorana mu izina rya Yesu twakubwira byinshi ariko buri muntu wese ufite intimba nk'iyo kami yarafite umwo muri nguma kuri Imana itureberera kuri Imana izi byose aya masaha tugushimiye ko abanye natwe muri iki kiganiro naho twagiye tugaragara nk'abanyantege nkeya uzi impamvu rero turagushimiye kuri Imana yacu bwite izina ryawe rishyirwe hejuru tugushimiye ibyo wakoze nibyo wakoze nibyo uzakora amashimwe n'icyubahiro bikugarukire none nibihe byose tubyamaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen. Thank you.